Ntabwo nareka kugushimira wowe wagize icyo ukora kuri subscribe cyangwa kuba warabanze kureba YouTube ya Joshua TV Rwanda. Mu bisanzwe ni ibintu byinshi tuba tubagezaho. Muri aya masaha turi live, turi live, turi live kabisa, turi live kuri hamwe mu mujyi wa Kigali habereye Yuvi concert. Ewana, ibintu bimeze neza cyane. Kigali concert imwe yabereyemo festival, irimo festival yabereye ahangaha kuri zimwe mu nyubako zo mu mujyi wa Kigali kabisa. Bigenda bicicikana aho biri kuba bimeze neza cyane kugira ngo bagende bakugezaho imico myinshi ndetse na bimwe bagiye bageraho muri uyu mwaka. Festival ikigamije ni uguhuza Yuvi Frontiers ndetse mu ntara y'Iburasirazuba hose, aho bagiye bahura bagira ngo bagire byinshi bageraho. Muri make, kugira ngo bibe muri rusange, habanje kuba haba umukino wahuje Motari FC kabisa, yaje guhura na Youth Frontier ba hano muri Kigali. Muri rusange, ndagushishikariza ko wakomeza kugenda ukora subscribe kugira ngo tubashe kukugezaho byinshi biba binyuraho ndetse binagezweho, kugira ngo harigire byinshi uba wabasha kuba wamenya. Nta kindi nagusaba ni uko wabasha kureba iyi YouTube ya Joshua TV Rwanda, maze ukagira bimwe ubasha kuba wageraho muri rusange, kugira ngo ubashe kugira ibyo waba wageraho muri rusange. Ni ibintu bishyushye cyane, nawe ubwawe utabasha kuba warenza ingohe kugira ngo urebe muri rusange. Turi live rero, icyo nakubwira no kuba sharinga video zacu ndetse ukagenda unatugezaho bimwe muri rusange bigiye bicaracara hano mu kiri muri iyi ngiyi. Sasa none aha ngaha tukaguha byinshi. Ciao ciao, kandi turagukunda cyane. Komeza ukurikirane video zacu. Nguko ari byinshi byagiye biranga ibi birori biri kubera hano ku mujyi wa Kigali, ndetse hano kuri KPS Kigali Play Stadium hari kuba umupira wahuje Motari kabisa. Ndabona ko aba ari abategarugori baba bitabiriye ndetse bagenda bagezwaho bimwe mu mawezi. Uyu umupira uri guhuza amwe muri aya makipe nabwiye, harimo Motari FC ndetse na Youth Frontier bo mu Nyamirambo kabisa cyane, neza cyane. Ndagushishikarira kugira ngo ugire byinshi wavuga. Ahangaha turi live kabisa, murumva ko turi mu rusaku kugira ngo tubahereze. Dore take sasa kabisa. Twageze imbere y'abayobozi, none mwebwe muhite mubareba.